ngigamatwi abantu bizi turarushya ubona munanyuza yiruka ni modoka ukabona unda hanyuze yiruka na maguru bikakuyobera Mbese barajyahe bareke bagende kibondo cyanjye uzahuhamenya cyumwana wanjye ngabonega amatwi abantu bizi turarushya Vitama modoka, vitamazu Nyamaru kumva vuga iganyira ngwarakenye Ukumva arabeshya, burya n'ababeshya Ahubwo nuko ubukire bwo ku isi ntawubugeraho Cy'umwana wanjye ngaho ntega amatwi Abantu b'isi turarushya Umugabo afite abagore batatu bane Nyamara karenga kajya gusenyera mugenzi we Bakaba batanu cyangwa se barindwi Ibyo byose biterwa no kwifuza kibondo uramenye Cy'umwana wanjye ngaho ntega amatwi Abantu b'isi turarushya Na kazirana na mugenzi we Ibaba babuzi cyo bapfanya mara cyoroheje Ntukabyivangemo Cyunyura iruhande Urwango rw'iyisi kibondo cyanjye ntiwarushobora Cy'umwana wanjye ngaho ntega amatwi Abantu b'isi turarushya Mukomere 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 cyane n'umukunzi wanyu makunda baramukije kandi mbifurije gukomera mbifurije ubutwari mbifurije kuva mu mikino mbifurije kuva mu miteto n'imitego ya FPL inkotanyi ndagira ngo rero tuganire nkuko bisanzwe mbonye aka kanya mbona ko ntagapfusha ubusa kugira ngo njye mu bindi bintu ubu bibaye saa 2:50 muri Houston Texas za nimugoroba ubwo ahandi muri yo za Australia na naho bari mu gihe kimwe wenda se bamaze bari kwitegura cyangwa bamaze kugira mu wundi munsi ubwo nabo bagire akazi keza abandi niho bari kubyuka abandi gicukukiranishye ariko jye urumva ko ndumuzamu n'ubundi nk'uko bisanzwe hano turi inyuma y'abandi turi inyuma y'abanda iyo abandi basinze twebwe tubadukanuye ubwo niko Imana yabigenye niko biri mu kiganiro nabahaye uyu munsi rero uyu munsi nabahaye herutse kubariza ikiganiro umugana wabicanye umugana hari abantu batazi umugana icyo bisobanura umugana ni ikundi cyangwa se ni ntabwo nabwita uburyo bw'imbwa na zimbizi inka bavuga ubushyo cyangwa umukumbi w'intama ariko iyo bigeze ku mbwa n'inguge na utwo dusimba twose ingunzu izo mpyisi n'umugana intare nuko n'umugana rero ubwo nizo nabo bicanye nabo nabise n'umugana hari umuntu wambaje ngo umugana ni ibiki umugana ni mwabyumvise hanyuma rero yari ingabo n'umutwe w'ingabo ubwo nuko bimeze nta kundi ubwo uyu munsi nabwo nabageje ikiganiro cy'abo bicanyi turi gushakisha turi kumenya ariko hari ibyakomeje kuzamuka mu mazina yose natanze hari icyazamutse ariko izina ryazamutse niryo muri Cape Town rwose ryazamutse by'umuntu bita Claveri abantu ati reka da makuru rwose ugiye gusenya diaspora makuru oya ntabwo ari byo ngambiriye ahubwo ikibazo gihari ni kimwe hari ibintu abantu bajya bibaza bikabayobera ikindi hari igihe abantu bibaza ibintu bakibwira ko bari mu kazi ariko nta kazi barimo ikindi ngiye kumpereza amakuru ntabwo nshobora gusuzugura amakuru
nageze muri Amerika ndebe ukuntu begeranya imyanda ndebe ibiki nk'abantu abantu imyanda tujugunyije hehe bigenda bite bayimaze iki niyo bongera bakavana mwindi bikoresho natugirane ibikoresho dukeneye agacupa ka plastic impapuro amazi bisigazwa byo mu gikoni byose toilette biragenda bigahingurwa mu bindi bintu nange rero nta makuru nshobora kujugunya yaba ari mabi yaba ari meza cyaba ari igihuha yose ibyo bihuha byose mu byegeranye mu binzanire hano ngomba kubibyaza umusaruro niko kandi narabyiyemeje ibyo bihuha byose iyo makuru ya fake yose muyanzanire nyabyaze umusaruro kuko ntabwo ndi gushaka kumenya ngo bigenda bite byagiye bigenda bite iyo niyo ntumbero yange rero kugira ngo abashidikanya barekiraho ngaho ukindi nuko uriya muvandimwe claveri je claveri amakuru nabahaye ntabwo nabahaye ikuru rimwe ntabaye amakuru menshi nababwiye ko ni wakira abo bana baje kwiga wenda se batabira mu kabari kese bakora inama mu kabari nibande ese claveri agicigari kangaye mu mwaka byose n'ibintu mugomba kwibaza ese claveri afite station ya essence ese claveri afite imodoka muri uba ese claveri abashoferi ba uba bateraniriwe ese ko ari mu kabari ntibabyitiranye ibyo ni ibintu byose tugomba kugenda tugenzura naho kumbwira ko umuntu ari umurundi ndagira ngo mbabwire ko ibyo nabivuzeho kare ibyo rwose mu aho muhareke iby'u Burundi mu byihorere simbizi niba mwibuka ya Paul Rusesabagina uwamutwaye yitaga umurundi ariko n'umunyarwanda kandi koko umushyize mu Burundi nta murundi ya mugira hamakenga yavuga ati uyu ni umurundi niko bimeze niko biri ibyo rero ibyo by'ubwene gihugu mu byihorere ikindi mwibuke wa mugore w'umurundi kazi yatakambiye Paul Kagame ati nyakubaho ati kweri ti wacu biracika ati nta kuntu mwatugira yari umurundi kazi urumva ibyo rero mu byihorere mu byihoze abari kubyumviraho mu byihoze iby'u Burundi identité nababwiye mu gitondo kandi abasobanuriye ariko hari message ikomeye cyane ngomba kubasomera yavuye muri South Africa kandi y'umuntu atoroshye amazina ye ntabwo nza kuyavuga kuko message niyo ndi buvuge aragira ati mukomere nitwa X nkaba ntuye Cape muri South Africa nkaba mpagarariye n'impunzi z'abanyarwanda muri Cape Town ejo mu kiganiro cyanyu mwadusangije kuri channel yanyu yo kuri YouTube mwumvise ahagarariye mpagarariye n'impunzi z'abanyarwanda muri Cape Town ninde ahagarariye impunzi z'abanyarwanda aba muri RNC aba muri FDU inkingi aba muri CNRD FRN aba muri DARF murinzi aba muri FPR hari message nsoma kenshi nange ngaseka ariko nkibaza kubera ko birumvikana muri rusange kumbure ahagariye impunzi zose ariko mumfashe dusezengure gato mbere yuko ninjira mu kiganiro nyirizina iyi message sinshobora kuyipfusha ubusa kanongere nsubiremo nkunda kuryongora na byononye hano mukomere nitwa X nkaba ntuye i Cape Town Cape muri South Africa nkaba mpagarariye n'impunzi z'abanyarwanda muri Cape Town ahagarariye impunzi z'abanyarwanda impunzi turamo kabiri kandi mfite ikiganiro n'ubundi kiza udoma kuri ibi ejo mu kiganiro cyanyu mwadusangije kuri channel yanyu yo kuri YouTube mwatubwiye umuntu witwa Claveri ufite akabari kitwa ubuntu Paro cyangwa Pero ho muri Cape Town kandi unafite amamodoka muri Uber mwamwumvise wanyandikiye mwe mwibuka ibyo ashinzwe n'ibyo akora nyiraka kabari yitwa koko Claveri diaspora apana impunzi yitwa Claveri ufite akabari kitwa ubuntu ho muri Cape Town kandi unafite amamodoka muri Uber nyiraka kabari yitwa koko Claveri kandi akaba ari umurundi
wo muri diaspora apana impunzi umwe n'umurundi wo muri diaspora apana impunzi undahagarariye impunzi z'abanyarwanda ariko amakuru mfite avuga ko nta modoka afite muri uba mu bisanisha we amakuru afite nuko nta modoka afite muri uba ariko avuga ko ari muri diaspora y'u Burundi undi nawe akabagaraye impunzi z'abanyarwanda twebwe n'impunzi z'abanyarwanda rero dukorana na diaspora y'u Burundi mujye mwihangana kuko ntabwo dushobora gupfusha aya makuru ubusa harya za mpunzi z'abanyarwanda zihana nazo zifite communication na diaspora y'u Burundi nzi ku Burundi bufite diaspora ikomeye cyane hano bashyira hamwe ndabizi neza bashinga ntayi baranda bazi n'abagenzi sinzi iby'abanyarwanda rero hano byakunda gute hano harimo intore harimo n'impunzi mhm uyu mugabo ni umwe mu bashinzwe ubuyobozi bwa diaspora Burundi muri Cape Town mukurikirane mutaza kuba ngo ni mako na protocol y'abayobozi b'ibihugu b'igihugu cy'u Burundi iyo baje inaha i Cape Town mwabyumvise bityo amakuru mwamutangajeho akaba yateye umwuka mubi hagati yacu n'abavandimwe b'Abarundi kandi aramutse ahohotewe byatwitirirwa twebwe impunzi z'abanyarwanda kandi byagira ingaruka mbi ku bahutu ubundi bari babayeho neza b'impunzi bari mu Burundi wa mugabo werekeraho aho ngaho urayobeje rero uhura biyobeje ahura byononye byose kuba protocol ya president w'u Burundi aje aho ngaho mugabo mwakira uwo mugabo kandi none se mubahe kubera uwo mugabo diaspora y'u Burundi n'impunzi uhagarariza abanyarwanda igifashije ikindi n'iki kuburyo impunzi z'abanyarwanda bari Burundi bari buze kugira ikibazo kubera ko uyu muntu twamuvuze ikibazo bamufite ni kimwe nsanze mu bintu njye mbabwira ntabwo mujya mubyumva nge nababwiye uburyo u Burundi ni ibyanjye ntabyo mwumvise nababwiye amakuru yanjye na niyo mbari Godefroid General Nyombari Godefroid nari babwiye niba ari hano kuri ishene niba ari ku mutwa ariko narabivuze twaricanye nayo turaganira icyo gihe ntitwari turi kuvuga rumwe ariko akanya aho yambona yanca umutwe aha rero bigiye guteza ikibazo kubera ko mako yavuze mako ahuriye he amakuru mako avuze ahuriye he n'impunzi z'abanyarwanda ziri Burundi ntituvuge rero kugira ngo impunzi z'abanyarwanda zibe ubundi zibayeho je nanariza ndi gukora yanjye kuko ahangaha ndi kubona ko hari ikintu cyakindi cyafunga kinywa kandi racyakora akazi kandi akakanye sinshobora kubanga amakuru mfite ngo siyo kubera ko iminsi 90 ntirahwana kugira ngo mvuge ngo itohoza ryanjye ryarangiye atazagira umuntu ujya ngo itohoza nzabikora umunsi umwe ibyumweru bibiri umuntu nzavuga wese nkabona iminsi 90 irashize amakuru ntarayashyira ubundi iyo niyo ntuze ya experience kugira ngo ufate umwanzuro iminsi 90 byagira ingaruka mbi ku bahutu b'impunzi bari mu Burundi n'abatutsi b'impunzi bari ahunga Cape Town n'abatutsi b'impunzi bari mu Burundi kubera ikibije ku bahutu byanteye kwibaza uburyo mwahawe aya makuru ntabwo ushobora kwimenya muvandi votre source d'information ntabwo mwaba mwahawe aya makuru dufata ko atariyo n'umwanzi wiyorobetse ibyo byose bindekere iminsi 90 bindekere ikazi ndi kuyikora
cyangwa se umuntu umufitiye ishyari mu bucuruzi byose narabyibaje narabibabwiye ntabwo nkora akazi ku ruhande rumwe nkora aha naha nkwandikiye mu gikari nkubashye kandi nizeye kubona ibisubizo by'ukuri ni ukuri pe bisubizo iminsi 90 ameza yo atatu binye inyibukije rutica umugambi reka nicurikire nkwandikiye mu gikari nkubashye kandi okay urakoze kandi nanjye ndakubashye ariko ndi kukubwiza ukuri ibyanjye impamvu kugeza ubu ntabwo ndabona ibisobanuro byo guha ubuyobozi bwa diaspora y'abarundi wa mugabo we abo barundi bakwatatse mbanze mutandukanye ibi bintu manze mutandukanye ibintu ntimubivange diaspora y'u Burundi ahubwo aho niho hajemo akabazo rero diaspora y'u Burundi ahubwo ni nshakire ama nge nshaka umuntu muri diaspora y'u Burundi kindi nshakira claveri fotoye munyoreze ifoto ya claveri kuko impamvu ibi bintu ntabwo nzicarage nababwiye ko aka kazi nakajemo nkajemo ndaza kubahereza utundi dukuru turabasetsa muri Cape Town kandi bamereye nabi bambaza impamvu ariko mbanze mbabwire Gemako ndi hano nkamako ibyo mvuga mbivuga nkamako mbivuga nkamako wowe bakumere nabi kutari mako ko tudakorana gye nababwiye ngo impamvu twakomeje kugenda tubona umuntu bamurasa bamwica ejo ubundi bamuri ki safe yarashwe nande nkuru nziza ntiyarasiwaho yarashwe nande ntabwo ari uwo gusa mu mbabare yari benshi nibagiwe bamaze kugwa abarashe Patrick Karagiye barabanyarwanda gusa cyabintu ibyo umwe ibyo mu byihoze wa mugabo we nureme barakurenganya dore ibi byose bikuva ku kanwa kamako nakazi kanje nanjye niba mushidikanyaho mumbaze suruse yawe mumbaze suruse yawe uwo ndiwe wenda mbere yuko munsubiza nge nta kibazo ngufite ubwo makuru nanjye ngiye kuyabona maze iminsi ishimishwa n'ibiganiro byawe byuzuye motivation nababwiye ko rero hari ibyo abandi batinya kuvuga n'ibyo nzavuga hano ariko abantu bumve uri muri uhagarariye impunzi z'abanyarwanda undi ahagarariye diaspora y'u Burundi ndasasho ko ari ubufasha mwafatanyaga nkabaneye mu isosi yanyu cyangwa se mukaba mwizezwaga ibintu kugira ngo mujyanwe uko abandi basanzwe bajyana reka mbabwire rero kuva rusese bagina yafatwa nahise mbona ko hari uburangare yashimutwa kuri hari uburangare n'ubuswa bukabije cyane no gusinzira nta hantu rero ntazinjira giye mako kandi andi makuru ndayiteza muri Cape Town muvandimwe rero gira vuba unyohereze andi makuru kuko wabyumvise numara kumva ikiganiro uhite unyohereza amakuru rero nyayo yayandi yimvaho yayandi nyayo atomoye kambabwire impamvu ibi ndashobora kumbwira ngo diaspora y'u Burundi ngo yasaze nibashake basare gatatu by'u Burundi nge ndabizi neza cyuma yishwe nande cyuma uri kumugira kuriya ninde si se wabo ibyo mbabwira mu byumve noneho dore ikintu gitangaje waruzi ko mugasa ndamaje ibyo akora byose asangiye business na musaza wa madamu none haranyica ariko nago nabicejeka reba ukuntu community y'u Rwanda yabaye madamu kankikarirwa arwana n'inkotanyi musaza nawe agafatanya na nande namugasa business aho marawe tuzajya mugira ngo abantu bahagurukijwe n'ubusa ntuzajya mugira ngo tuba twajana tuje gukina ko bipfira muri abo bahutu b'indambi reba agahinda se bacyuma afite n'abanyarwanda muri rusange bikozwe nande n'uwakaramiye cyuma si bamutanze bamugurishije yabimusezeranije reba madamu musaza we
Mujya ngo bagiye kubaza ubya musaza w'undi hari nuko yabakorogoshe yakoze ahantu. Yo narabwiye ngo imiryango yagiye duca mukagira ngo nibiki. Nababwiye nabahereye ku ndirimbo ya byumvora. Ubukire bwo kuri isi nta ubugero keretse ibicucu by'abahutu byumva ko bizabugeraho. Ikindi kintu kandi ngira ngo mbabwire. Wowe uzi ko wari wihishe kandi kobari itwaye uko witware we FPL nyineye kubacamo ibahuhe ibici ngoma ko yagewe mfite uko ngenda mfite uko ngenda mfite n'Imana zasogokura muzabica ubundi bimenyetso bibasigare singahonde umwe wavuga ngo ni mako yavuze ngo azabica okay gye mfite uko nzabahana urumva mfite uko nzabahana ni ahubwo mwe mwitegura ko agafunika bashobuja mwakorega kagiye kubarya cyo barabahamagara mwese Kigali mu nama babatsindeye bazfati mirambo yanyu bajye kwijugunya aho mwari muri yurira indege bayijugunya hati dore ngai ni mako wabishe ariko wabanyaga umbandi mbakubita inkoni ku kibuno mwambwamo urumva nuko biri nuko bimeze niko zikora ibyo bintu rero mwazanye byo kujya mwigira abatesi n'ibiki ibyo ntabwo byakora iyi message nsomye abantu bose baze kwikorera ubusesenguzo mwumva ibintu bari gusanisha impungenge zidafatika mukora na gutubundi ko ari byo mvuga diaspora nyarwanda uhagara impunzi z'abanyarwanda ko na gute na diaspora y'Uburundi twese ko twabaye impunzi iki n'abantu bakiyumva okay none rero nanatinze nanarondogoye ariko ndagira ngo nkubite mbanguranya hano hari ibintu tugomba gutandukanya impunzi abimukira abacuruzi intore n'impungamahano tukanuke ku mpungamahano umuntu akagenda ari agashinze umuntu yamara kubona ashinjije umuntu w'umuziranenge abantu bose biyumvagamo yabona umwuka mubi biteje mu baturage bakamushakira visa cyangwa ibiki n'ibiki agahunga cyangwa akajya muri ayo makambi ubundi ejo mugahurira no muri Amerika nawe ukamwita impunzi kubera kumwabanye mu nkambi ngo ntabwo ari impunzi yahunze amahano y'ibyo yakoze yabyaye umwana aramuniga yishe umugore we yishe umuntu yakoze byinshi cyane bibi arangije baramutorokesha araza yaba mutanga uhamya w'inyoma araza murya musangira mwubwo buhungiro abaneka agira gute ubundi arangije za hano umwita impunzi witonde intore ziza zije kwiga abandi bakaza baje mu by'amadini abandi bakaza baje muri business abandi bakaza baje gusura imiryango itabaho abandi bakaza bometse ku mpunzi z'abanyamasisi n'abakongomani n'abanyamurenge n'abarundi bava mu Rwanda n'abamara kugera hano babometse kuye miryango ndabafite cyo mbabwira ndabize barangiza bati ni impunzi mwitonde mukanure mwitonde iyo ntabwo ari impunzi abandi nababwiye ikintu bigenda abacuruzi nta kindi kintu kibajyana n'amafaranga bamubwiye tugomba kwica bamako ugomba kwica abandi bantu bari muri Houston bameze gutya na gutya n'amafaranga cyo giye muri business nuko abimukira umuntu waje hano kwimuka kubera ko arafite ubushobozi gafite amafaranga muri we yarafite indoto zo kuzatura muri Amerika iburayi hehe uwo muntu ntabwo ari impunzi uwo muntu abimukira abacuruzi intore n'impungamahano abo bantu b'ubwoko bune mbabwiye abimukira abacuruzi intore impungamahano kuba mubana muri ibihugu byo hanze ntabwo ari impunzi ni nayo mpamvu mugenda mwasamye mukagenda muvugana n'umuntu uwo ari wese ntabwo uzi stati ye ntuzi ukuntu yagurutse hariya kubera ko muri hano ngo ni impunzi rangiza ukagenda ukwirakwiza amakuru utazi n'uri kubwira mufatanije business aguhaye umushinga utazi uko yize n'uko byagiye uko yawize n'uwo wimuhaye warangiza nawe abantu bose ngo ni impunzi ubundi ejo mukisanga mwakoze amahano cyangwa mushyigikiye abicanye ndabafite hano muri Houston rero bwiye kizagira mbavuge n'ubundi amazina ndacyayegeranye ko nayo babwiye
ibyo bintu mubyumve mubishyire mu mutwe mwa bigo rimwe by'abahutu ntazi ikintu aribyo bigiye koreka igihugu hari abantu bagenda basamye hasasa abahutu bafite mu bwonko bwawe sinzi ikintu hameze aba bantu batandukanye impunzi rero ni impunzi yahunze kuva urusasu rwa mbere rwavuga kugeza n'uyu munsi iri guhunga amano ya FPL ariko ikihagurukije gusa igata umuryango cyangwa igacika yonyine cyangwa igacika ku icumu yonyine n'uyu munsi ikaba ikigendesha isamaguru ngiyo mpunzi uwo ntashobora n'umunsi n'umwe ariko abandi bose nkubwiye aba bose nkubwiye abimukira abacuruzi intore impungamahano aba bose biroroshye aba bose nibakorere FPL birashoboka ko buri impunzi uri umucuruzi birashoboka ko buri impunzi uri impungamahano ariko bikagaruka hariya ku buhunzi iyo rero umuntu afite iki kimwe gusa akaba ari umwimukira nta kibazo rafitanye na FP uwo ni intore umucuruzi nta kibazo na uwo iyo ni intore butwinyiriza nari zibazanye zisha mu madini zikisha mu biki n'ibiki mu miryango ifashe imbabare aho umuntu yapfuga asanga zari zizatembagaye n'impungamahano aba bose mubavane mu cyo twita impunzi aba nibo twirirwa twivurugutamo twirirwa na mu birori na batesi sinzi aka video mbonye mu kandi kanya ntabwo nshobora kugacisha hano ngo kumwicwa bagosora yarari kurya igipfasoni biteye ubwoba biteye agahinda ntabwo bishoboka ntabwo reka mbabwize ukuri hari abantu ubuzima tubamo batabuzi bo bibereye hirya hakurya y'ubuzima mugane wa wa muvandimwe ariko iyo hakurya y'ubuzima aho habi ndaya mbabwize ukuri rero ko nta kibazo mfite kure ku bantu bose maze kuvuga umuntu umwe bahagurukiye ni Claver ahubwo ikibazo muvandimwe ugomba kunyereza irindi zina rya Claver kwa ngo ntaza kwitiranya ba Claver ikindi nkeneye picture nyibone ye mako nabwiye ko ntagurutse mu rugamba nta mikino irimo kandi nta muntu ngomba kwambika ibara ntawe cyo ngomba gukora no gukora ako kazi nta kindi birashoboka ko ashobora kuba ari n'umwere ari umuntu mwiza birashoboka ko uwumuvuga yaba ashaka kumwambika ibara ibyo nabyo ni mwitonde dukora akazi twitonze ntabwo kandi twahita tuvuga ngo byakemutse ngo wa muntu ni byinshi ndagize muri ntuza nyako ntacyo baramuvugaho Benjamin yavuye mbese yavuye i Kigali narajya muri Mozambique ari muri Mozambique ari i Kigali ari he Mugasa ko ntacyo baramuvugaho Rusaro ko ntacyo baramuvugaho abewe ko ntarumva sindumva message minsi 90 nishira ngo tuzajya dushyira muri cya gitabo ariko kandi turi gukora n'ikazi kuna kurara ubwo rero abibwira ko dushobora kuba twarabuze ibyo tuvuga ntabwo twabuze ibyo tuvuga hari ahantu hari ahantu bipfira tugakomeza dukanuye bakomeza turangwa ari ibyo turi gukora ntabyo navuze ngo ibishinga binini bigabanuke Claude muri ntuze muri Nasare he muri Zambia bimeze bite hari abandi baraho ngaho Tanzania Dar es Salaam nabo ndaza kuvugana nabo
ndi kurone ndacyegeranya makuru Mwanza Arusha na Kigoma mwe mwitonze gato rero ntaho ntarirarenga mwe mwitonze gato ibintu tubitware gato ntabwo twicaye hanyuma rero hari umuvandimwe wanyandikiye umbabarire wambwiye ngo sinze buryo ari gukoresha bwa kokundukira amafaranga ariko nuza kumva ikiganiro ugerageze winjire kuri rwa rubuga wa akadomo CNRD Fereni akadomo oraga ureba uburyo wakwinjiraho utransfera ayo amafaranga hanyuma hari undi muvandimwe nawe uri muri Thailand ni muri Thailand ni hehe Irland nawe mbere yo kunyereza amafaranga ubanza winjiye kuri ubwo rubuga rwa CNRD Fereni urebe uburyo ushobora kwinjira ukishyura ayo mafaranga wari wambwiye gushobora gukoresha MoneyGram ibyo urebe ko byashoboka hari ndi muvandimwe nawe bavuze ati rwose mako jewe ngomba kugura icyayi ku giti cyawe ubwo nawe rwose aho ngo ushobora kubikora nta kibazo ariko abantu bandi mvuze it's okay ubwo rero mako murabizi neza ko nta bintu byo kubikubanga bw'amafuti mba mfite cyangwa gutumwanya ibintu bigatwika igihugu tugakomeza twicaye ngo arabitubereyemo kandi abantu bari gucurika abandi imyaka mwaducuritse irahagije ahasigaye buri tugiye gukora akazi kandi umuntu uzarenganye rwose afite uburenganzira bwo kuturega ashatse hose umuntu uzabeshyera afite uburenganzira bwo kuturega cyangwa se tugasaba imbabazi kumugaragara ngo tubivuga nga ntabwo ikinshishikaje ari kujya kurenganya abantu ikinshishikaje no kujya kuvana ukuri muri iyo trash muri ibyo biti bihuha ko bidafite icyo bimaze nk'abibyaza umusaruro murakoze rero ibyo bihuha ni mubinzanire mushyire hano babandi nabwe ngo ajye baza kuntuka sinza aho bagiye ni muze muravuga ngo sindi ku rugamba nduriho rutanoroshye nduriho taza urugamba suzugura amakuru sa rero reka mbasezere kandi mbaseza aka karimbo kuri umuvandimwe mwana wanjye untega matwi ubundi na hejo imana nishoboza ntegura ubundi gutegura ikiganiro cyo mu giswahili n'ubundi tuzavugaho nababwe ko ni rimwe mu cyumweru kubera ko ntabwo ndabona simbizi nashobora gufungura sheni ya kabiri ariko byaba bigiye ku bindi bintu ariko nzajya mbateguza kuko jewe nta kibazo mfite cyo kuba ngo baraza kumfungira cano ya siko biri ntabwo ndi mu Rwanda sindi Kigali igikuru nuko abanyarwanda babyumva kandi ubutumwa mu bisabikanye muhereza abantu bose mwige gusesengura no gucukumbura mwige kumenya umuzibazo turimo muri iki gihugu no muri iki gihe byaturutse bipfira nibande murakoze rero mugira amahoro imana yarumukunzi wanyu mako musigaye naka karirimbo ubundi na hejo Shoze, kuko nawe ni wamenye ikiminsi yakuziga.